Washyingiye Adamu na Eva, ngwino uyobore ubukwe, umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe. Urukundo mufitanye rukomeze gukura amanywa nijoro, niyo mpano tubasabiye. Mufatanye byose, musangire byose, murajye musenga, natwe tuzabazirikana. Umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe. Igihe kirageze musezeye ku babyeyi n'abavandimwe, gusa ntimuzabibagirwe. Uwiteka barinde mu migambi yanyu, mu kubaho kwanyu, ababera umujyanama. Umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe. Atari wowe amashimwe n'icyubahiro, nta wundi twabiha atari wowe. Barakoze izi ntore nziza, ariko kandi tunasenga Imana. Turi mu gitaramo cyo gushima Imana. Twagize amahirwe iwacu mu Buganza imvura iragwa, turimo turanategura umuganura. Ubwo rero ndagira ngo kubera ko ibyacu byose tubikesha Imana, tubanze dusenge dukomeze dutarame. Reka nakire mwarimu Gaspar asenge Imana, gahunda zikomeza. Twubahe Imana, tangaza tugushime ko izina ryawe rikomeze kwamamara no guhabwa icyubahiro. Ufashe umuyobozi wa gahunda, ibiganiro byose birubera aha ngaha bibyo guhesha izina ryawe icyubahiro. Ngo bana natwe tugire neza. Arakoze cyane mwarimu. Data, nk'uko mwangize mugabwa mbere kandi mukanshinga kwakira abantu bose baza bagana umuryango, nakomeje kubikora. Naciye bugufi imbere yawe. Mukomere, mukomere, mukomere cyane. Maze uyu muryango wacu tukimara kumenya ko mu bashyitsi bazaza hano nawe uzaba urimo kandi ukaba. Data, ndabona arimo. Nanjye umusanzu ndi gutangira umunsi nuko ndi bukunywere. Unywere, ntugire impungenge kandi. Oya. Iby'iwacu birahari, maze ngaho bisengeresha. Mana Data, mu izina rya Yesu, Mana ishobora byose, turagushimiye iki gitondo, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye kuba umukozi w'amahanga, aho Mana icyo kunywa kigiye kubana na kumwe kugira ngo ugire umugisha mu izina rya Yesu. Sagara, shyikira mama. Murakoze. Data arabyakira. Aryo ubwo ninde ubanziriza undi? Ninde nyir'urugo uri butere? Niyo uri bubyine. Ubu ni ntereka no kuri ariya meza ni ukubigenza. Ndabikora ari. Reka da, reka ntangire hakibona. Muterere, ndabona nawe ukurikirije. Nawe urabyina. Ongera usomeze. Urumva bimeze bite? Ihiye ntiwateguye. Ongera usome, ucurure nta mutima ugucira urubanza. Wa mukobwa ari egere hino. Ubwo ni bwa buki bw'iwacu. Ubwo ni ubuki bw'iwacu. Aze mbabwira ko twagize amahirwe yo kugusha imvura. Undinde inyota. Ayo iwacu nta nyota. Mpereza mama. Iyo usangira n'umugabo kugira ngo ataza kugira ngo washinze inyuma y'ikibindi. Bize ngo ndi rogero. Reka reka. Ndi umugabo. Ongera usome. Aha. Wifurize urugendo ruhira aho ugana. Murakoze cyane. Uremye ishimwe, uremye ishimwe Mana, uremye ishimwe, uremye ishimwe Mana. Uremye ishimwe, uremye ishimwe. Kandi kuva mu byaha niko kujijuka, iyo wubashye Imana nayo irakubahisha. Ubukwe bwa bene data, natwe Mana tuzuye amashimwe, ibirori byabo bidukumbuje, ibyabera bakagira mu ijuru. Ubukwe bwa bene data, natwe Mana tuzuye amashimwe, ibirori byabo bidukumbuje, ibyabera bakagira mu ijuru. Erega yemwe kuba Baraturirimbira ngo iyo wubashye Imana nayo irakubahisha. Data rero umwe muri ba bashyitsi wa wundi wigeze kwakira akakubwira ko iyo nyir'urugo ateye nawe ariyo agomba kwikiriza, asabye ko muri iki gitaramo mwamwemerera akatugezaho ijambo. Uburenganzira ni mwe mu butanga data, ndagira ngo uyu mwanya mumuhe. Naje nigire ejuru mpagarara ahirengeye kugira ngo Ndakureba nubwo ndeba aharehare n'ubundi ahagufi ntacyo hari hamariye, reka mbe mpihorera. Niko ye? Karame karame. Nawe uti mu gitaramo twari dufite hano ngo nawe urashaka kubyina imbyino twabyinaga, siko twari mu kubyina, wamubwiye ko twabyinaga? Banza kubimusobanurira. Karibu karibu, reka tumuhe umwanya nawe turebe uko abyina. Kandi sindi busanye nawe, nagira ngo mbanze ngushimire n'umuryango wose. Abo umuryango twazanye babanze bantize amashyi tubashimire. Mutwakiriye neza, muduha ibyicaro bidukwiriye, muratuzimanira, turishima. Nanjye rero nk'uko ubizi ntabwo naza mu muryango ngo nze imbokoboko, naje nitwaje nzanira emuko igeze hino, igeze hino. Hari n'ikimana nkamwe bavuzeho, yavuze ko nkamwe batunzi ari namwe bafite muzongererwa. Nagira ngo nsubye Niyongera se? Oya. Hari ibyo numvishije ngo bazanye muri ino minsi. Ibyo ngo babyongera badafite amaraso kandi wowe urayafite, ufite Ubwo banarifite. Oya. Yagize ngo witegereje ubona turi iminahi. Oya. Navuze ngo Imana niyo yabivuze, iravuze ngo abafite murongererwa ku byo mwari musanzwe mufite. Wakwigira hepfo akavuga gutya. Ibindi tubaza kubisoma mu kanya tugikomeje kwandika. Hanyuma rero nagira ngo mbabwire ndi ko namutwakiriye, dufite n'umwanya wo kuza kuganira namwe nimuza kuwutugenera. Ubwo muri bya kiganiro na wa mudiho mwari mufite, muza kudushakiramo umwanya natwe muze kutubwira ngo hanyu ni ahangaha tuze kujyanamo. Umuntu ubyina akanadiha byose akabishobora, banza akaba ari we ubanza akadukwereka ukuntu kuko iwacu bake. Uwo nguwo nyine ntabwo ari njyewe ntabwo ngende bukwereke, ahubwo ndagira ngo tuze kujyanamo njye nawe. Amavamuhira tuguhaye umwanya kugira ngo nyine ubyine uko ubishoboye, kuko twe twabyinnye kare ntaraza utari waza kubera ko watinze. Kandi urutindo watinze ngo mbonye hariho n'abaje nyuma barunyuzeho, ntacyo byari bitwaye. Naza kubyina kwa kundi ntaza kumera nka wundi ngo ati ko wabyinnye nabi, ati nuko aribwo nkiza. Ndabyina uko wabyinnye. Ngera nsubizamo. Ngera nsubirizemo hasigaye isanzwe ariyo rwose, kandi urabizi ko ntakuzanira. Ntinya fanta y'umukara rwose. Iyi ntabwo ari umukara, ubu ni ubuki bwatumye imara iminsi isa gutya. Ata niyo mpamvu bwatinze mu mutiba, bwatinze mu kabindi, mu rwina rutazi neza, kugira ngo nzayikugezeho ifite ubuziranenge buhagije kandi se gusomana njye nawe. Kujyanye kwa Sudi basa bose mvuye kuyimutura, asanzwe afite umutima mwiza Imana yamwihereye n'agakiza k'Imana kawuzuye. Uko tuza gusangira aze kumva n'ijambo riri ku mutima wanjye. Amen. Nasaba Imana mfashe uyimfundurire hasigaye nsangire basa bose. Nyakirira. Murakoze cyane. Cya gihugu tuganamo ngo kizaba kirimo amata n'ubuki. N'ubuki. Uguhera ino rero tubunywa tuzajya kugerayo n'ubundi twarabumenyereye, dusa n'abashinga kundi batunywa uburyoshye. Nze numve ko bumeze nka bwa bundi. Ongera. Si ibyo umbwira. Shyira ku gihe. Nukorosora umusaza atarasinziriye. N'ubundi inyota ingana n'imyaka y'umusaza. Murakoze cyane, ndumva tukabashimira, kugira ngo tubashimire. Maze rero urabizi ko dusanzwe turi inshuti, ndavuga imiryango yacu yombi, byagera kuri njye nawe bikaba agati gasobekeranyije. Ibyo ntawakwirirwa bitindaho, n'ibijyanye nawe tubiziranyeho, ariko atari byo kwirata uyu munsi ngo tubihereho tuze gukora ibitari bikwiriye, ahubwo nagira ngo ngusabe ko uyu mwanya wantega amatwi n'umuryango wawe. Babyara mwe Gisagara rega arashaka amatwi yacu. Nabyumvishije. Ntabwo nzi ko hari aho bayajyanye, ntabwo nagira ngo bansabire umwanya. Mumutege amatwi mbega mwumve icyo avuga, sibyo wendaga kutubwira. Nabimbize kuri bimvugire gutyo. Murakoze. Data twabyumvise, duteze amatwi. Yego nuko. Kagira Imana. Mu minsi itambutse urabizi ko nageze hano mu muryango, ndavunyisha uranyakira, nkubwira impamvu y'urugendo rwanjye kandi nta yindi yari kukubwira ko uwo munsi ndagusabaga irembo ry'umugeni. Umaze kubona ko ndikwiriye urarinyemerera, dusezeranaho, maze kuguha inkwano zifata rembo uzakiriye, ngusezeraho ndataha, nkubwira kandi ukahambera. Dusezerana ko rero uyu munsi kuri itariki nzagaruka, kuko wambwiye ko umwana ari bugirwa na babiri, ko wowe icyo cyemezo cyo gutanga umugeni utagifata wenyine, kuzantumirira umuryango. Uyu munsi rero basa bose nk'uko ubizi nazinduwe no kugusaba umugeni, kandi umugeni nifuza ni Mukandayisenga Denise. Ndangije nkumera nka wundi wanditse ibaruwa isaba akazi akavuga ngo mugihe ngitegereje igisubizo cyanyu cyiza mbaye mbashimiye. Murakoze cyane. Ntawabirwanya, twabishyira ku murongo w'ibyigwa, ahubwo nagira ngo nibukiranye nawe igihe yazaga hano koko aje gusaba irembo ry'umugeni, ariko mu byo gusaba irembo hari ibyo twavuganye. Niba byibuka ndagira ngo akiranurire iryo pfundo, mbanze numve ko nyiri umunyarwanda. Murakoze. Icyo wibagiwe nicyo nshaka hafi aho. Urakoze. Kandi kukwibutsa ni rwose biri mu nshingano zawe. Imana iguhe umugisha. Urakoze mama. Nzanira ntabwo twari twabyirengagije nkana, ahubwo nuko ndabizi neza ko ikibumbiro Kijyana n'inka kwibuka. Karame wa mfura we. Ipfundo naripfunduye. Waripfunduye. Ngiri. Ugire inka rero, ugire n'abazikama. Ubundi baravugaga mu Kinyarwanda ngo imfura zisezeraniye niho zigira ziti niho zihurira. Ubu rero ntayihaboreye, ngira ngo ntihagire umwana wigira hino. Mama nohe, igira hino. Twaza data. Iki kibumbiro niyo mashini biturutse kuri uyu mugabo ririrwa ubaza. Murakoze cyane. Shaka kubaza padiri ngo ni umunyagatolika. Uyu mugabo rero, imiryango yacu mwiriwe nanone, mwiriwe, mwiriwe. Mu minsi ishize uyu mugabo ni umuntu waje mu izina rye, avuga ko yamutumye. Ibyo yari yamutumye rero, yageze hano mu rwego rwo gusaba irembo ry'umugeni, usanga hari ibyo yibagiwe, ariko kubera ko Gisagara ari umugabo w'imfura, ntabwo ari Gisagara. Iyo aba ari Gisagara ntabwo yakuzana ngo agutume aguhe ibintu bituzuye. Gisagara ni umuntu twari twizeho ubunyangamugayo. Maze rero muzagende umutubwirire uti umuryango ntiwateranye umunsi, ariko nkanjye si uduhagarariye umuryango, Gaspari n'abandi basaza twari turi kumwe bakeya, ntabwo mutari muhari. Tumubwira ko nagaruka hano azatuzanira imashini. Ntabwo dushaka umukobwa wacu ko azafata umuhoro akazajya gutema ubwatsi bikamukurizamo ibibazo n'igihe tugezemo. Ubwo rero tumubwira ko batuzanira imashini, ngira ngo mubonye ko barwana nayo bayiterura, imashini ziba zinaremereye. Ikibumbiro rero ni umuhanga mu muryango we, wabonye ko bagiterura bakagitwara mu ntoki. Ibyo byose rero birimo ikoranabuhanga twabihaye agaciro, turabyemera. Niyo mpamvu twamwibutsaga, kandi tubonye koko abizanye, ntekereje ko ari Gisagara wari wamutumye, sibyo Gisagara? Yari yamutumye rero. Nkaba rero nagira ngo nsubire ku kejo tuvugurure ikiganiro twari twagiranye ubushize. Mumwitegereze, mumurebe, mwitegereze umuryango bazanye. Hari ababa ari abanyamuryango nyirizina, hari ababa ari abaherekeza, hari n'abo bahurira nabo mu nzira bakavuga batari ko Gisagara asanzwe aganira, bakagenda baganira. Murebe niba koko bamugiye inyuma bakamuherekeza, n'abo bose n'abo mwe mubasuhuze, abo bari bakwiriye kuzana mu muryango wacu bakaza kudusaba umugeni. Ubwo rero mbahaye akanya mucishemo amaso mwamfura mwe, mwitegereze murebe. Kimwe cyo nitegereje nkacishamo amaso mpereye ahangaha kuri uyu mubyeyi wibereye ku ikoranabuhanga, tukagera kuri uriya uri ku ruganda, aba bose ni imfura gusa. Nabonye rwose nta rubanza ku bwanjye, ntacyo mbabara. Maze rero wa mfura we, yicarira ariko icara uruhuke. Murakoze cyane. Ubwa neza rwose, ugenda uhanagura muri uwo musatsi umeze nk'uwanjye hano, maze ahasigaye babanze kubahaye akanya. Twitegereje nk'uko mukuru wanjye abivuze, nanjye narebye nsanga kuri uyu murongo w'imbere mwese muri inyangamugayo, ariko ndagira ngo nkubaze abantu bose mwazanye, ndagira ngo witegereze urebe bose uko ari umuryango, cyangwa hari abaje baguheze ku ruhande wenda barabicaza utarebye. Bose n'abanjye, ni waba yaje adukurikiye, abadukunze n'abo yabaye iwacu. Yego, uwo musaza ukwegereye rero. witwa Kabera, urabizi ko ari umushoferi. Ubushize naramubwiye ntunzanire umucanga, rwose arangije arawuzana, awugejeje mu rugo arangije arambwira ati kubera urukundo nkukunda ntunanyishyure, umugeni njye ndabona munamukwiriye. Njye ndumva ibyo ni ibya Gaspari. Urumva umugabo bita Yezu ngo yaravuze ati muraboneye ariko si mwese. Wapi ndi mu kazi mwana. Rero kanya abandi bwa buceri bwarabuze ejo bundi noherereje Albert aho amafaranga, kandi ubu ngubu hari ibindi bibazo biri mu rugo. Murakoze. Nanjye Gisagara avuga ko tuziranye, yamuhamagara akamvurira inka neza, ndabona ko uyu mugeni muri sawa. Gisagara ubanza ataritwaye neza mu muryango. Umuryango uracyakomeje ijambo. Reka tubaze ba nyirasenge niba hari icyo batekereza. Baracyabitekerezaho, aracyitegereza umuryango wa Gisagara. We mama, abo bakecuru n'imfura ndabazi, turaziranye, ntacyo naburira mu muryango wawe, ndabizi. Gisagara natwe tumuhaye umugeni, aho turi tumuhaye n'inkwano. Turagushimira rwose. Umugeni noneho rero ndumva bose bakwemera, noneho reka tuguhe umwanya usaba. Hanyuma rero nk'uko mubizi, iyo umuntu yahawe cyangwa se yagira umugisha n'Imana akabyara, ariko mereza ongera nkoreramo banze, burya amaboko adashima ntahabwa vuba. Nuko ukarenga azakagwa hejuru. Oya ntabwo nakamutega. Iyo haba ari akanogo ndagasiba cyangwa se nkakamwereka. Hari umugabo wigeze kutuganirira aravuga ati ngaho ati ni mumire nanjye mire, nanjye ngaho uzana nanjye ndakira. Ngaho mpera aba ba nyirasenge babwira uti iyo ni isimbo y'imibavu. Uri mwakire umusore abyuka neza, akaba umwana utagira icyo yakwimwa mu muryango. Hambere aha rero duteranye igihe uruyange rwarushengurutse turi kumwe n'umuryango, yamaze kuduha akabubuso atubwira ijambo ryari ku mutima we, twitega yombi. Bamwe bashatse kuvuga bati reka nta jambo, ari umunyamugisha mu muryango, nimureke twumve icyo ashaka kuvuga. Atubwira ko ageze igihe arambiwe sasasasura ya hato na hato, akwiriye kugira amegamo. Turabyumva, umuryango wose urabishima, ariko tumubaza aho yaba yarabengutse umuryango umugeni. Urabizi ko atari nka cya kindi cyagiye cyacu cyo hambere, wajya kubona ukabona barazanye batikiye. Aho byagenze bite? Avuga ati rero mu muryango kwa Basabose hariyo umwari mwiza usa n'ababyeyi bamubyaye witwa Mukandayisenga Denise, uwo niwe nigombye. Natwe turabyumva tutumva si mu muryango kwa Basabose, ni inshuti zacu basanzwe duhana inka n'abageni. Niyo mpamvu rero uyu munsi ndi hano, nyamuneka Basabo, vuga ijambo rimwe gusa roho, ndagusaba Mukandayisenga Denise. Mu by'ukuri rero sinzi niba Gisagara hari icyo umuryango kimushinja, abari inyuma iyo hari icyo mugishinja Gisagara n'umuryango yaje agaragiye. Hani murambura ibiganza bibonye ko nabonye uzana ababyeyi benshi impundu zikaba nkeya, bagaye ibyo dukoze. Numvishije umuntu umwe aha ngo ntugaye ntuzarya nyibutse. Maze Gisaga kagira Imana, reka tubisoko uko bisongoye nubwo impunda ari nkeya. None se ko ntari buze kuzivuza ndagira ngo ngire ubundi baravuga ngo agahimbaza umusyi. Ndakoma amashyi wumva ayo ngayo. None se kandi gukoma mu mashyi turakoze rwose. Mbega uhereye aho umuntu yabaha icyo mushaka cyose, Imana ibahe umugisha, turabikorera icyo. Urakoze cyane. Maze rero Gisagara, harya uyu munsi ni tariki zingahe wowe ukibuka kuzibara? Imana yanjye igira ngo ndakibuka amatariki, kuko abibuka amatariki hari abafite icyo bashaka kuyakoresha. Ndibuka ko uyu munsi nabibuze iwawe, ariko niba ari iminsi 21 y'ukwezi kwa Nyakanga, ngira ngo ni haho. Ndagira ngo rero rwose uyu munsi wowe uracyari mutoya bugufi hanyuma y'uko ndi, ariko wanabyandika ukazajya ubyibuka. Usibye ko ntari muremure ngo gusumbe, ndabona tureshya na ya yindi ihagisha turareshya nk'abaza kujyanamo. Umva Gisaga, ndakwitabye rwose. Ugende ubwira abo wasize mu rugo uti umuryango wa Mari n'abo twari kumwe banyemereye umugeni, hanyuma rero niwumva hari ukuntu wazabigenza ku wundi munsi mumaze kuruhuka ndetse n'akazuba kamaze gukendera, ubwo uzatubwira irindi jambo rizaba rikuri ku mutima. Ariko abaguhaye umugeni nanjye ndamuguhaye, icyo ntaguhaye ni inka. Urakoze cyane, ni izi zose. Ndagushimiye, murakoze cyane. Maze rero kuva nabaho umuryango kwa Kimana ntituratunga nkuri. Icya kabiri, iwacu aho ureba Nyagasenyi, nubwo icyorezo cyateye mu nka hirya no hino nkazumva mu Gisaka, ntituracogora mu nkokora. Basabo dukoshe inka turazifite, cyangwa ntabwo ngomba kujya kuruhuka, ntacyo nduhukamo, ntaruhuka ntarakwa. None se uri nka wa wundi ngo waje ashaka kurwana ko ari wavuze ngo naje nje? Oya, nanjye ntega umusaya, ndahari. Wajuje? Ndahari kandi ndahari. Urakoze. Aho rwose niba urampumurije nari ngize ubwoba, nagize kugiye kumbwira uti naje nje, noneho mbabwira abo turi kumwe nti nimwe muhindukira turebe iyo hakurya aho mukaje twigendera duhunge. Ndahari kandi ndahari ngo nkore. Nawe nyiri kumwe na Munyankindi aracyari umusore afite amaraso ya gisore, ni uko ufatanya na Rumumba maze inombe ikaba inombe, yagize umumaro cyo kuzabamfura. Maze rero icare tugukoshe, humura ntawe urya ibyo iwacu ahagaze, nta mpungenge urahari kandi urahambereye. Murakoze, icare rwose turagukosha kandi tuzi neza yuko uri umugabo nyamugabo udaterwa hundi. Kosha uyu mugabo. Mbere yo gukosha kugeza amahirwe abaye wowe. Mbere yo gukosha narebye yewe n'umuryango wari ugaragiye. Yego. Ubundi iyo umuntu ajya gukosha muri iki gihe turimo, umuntu abanza akareba abantu, ukamenya n'igihe gahunda ya leta aho yabaganishije mu byerekezo by'ibyiciro. Narebye nsanga kuwukosha rwose ntabwo umuntu yabitinya, kuko icyiciro cye kirigaragaza. Icyiciro twari tugisanga ngo kuva na kera ntabwo twagomba kugihabwa, urabizi kandi. Nsanzwe mbizi, ariko kandi nabandi no kureba n'abo muri kumwe nsanga Mbega urabizi, ngira ngo wageze muri arete, ubanza kureba aho muri kumwe uko bameze, babandi baguhanye. Oya, ntabwo navanyemo ko n'ubu nsanzwe ntabahari. Ko ntawe mbonamo, ko ntawe mbonamo, ko narangije amaso nkareba ntawe mbonamo. Abagiye nka rwose ntawe ndeba. Nanjye nakubwiye ngo ntabona ubundi nari kubigeza rero ko dusanzwe tubatunga. Urabona ntabahari rero, ntabwo dusanzwe dutunga. Ndabizi iwanyu ni Rwamagana. Ntabwo nakwirirwa nziyaza, ndagukosha izo zikwiye Denise. Urakoze. Ahubwo njye nagira ngo mbanze nkubaze, ibyiciro bitari byaza n'ubundi habagaho aborozi hakabaho n'abatunzi. Muri ibyo byiciro bitari ibyashyizweho na leta, ko n'ubundi ibyo byaje kubw'ubusumbane abantu Imana yabahaye kugira ngo babashe, washyizwemo n'Imana utashyizwemo n'umuntu. Urakoze cyane. Mu gihe cyo hejuru turakora tuganaho. Twari dutunze kuva na kera, inka zacu ni umuzi, izacu ni indenzi, ni amacumu yuhira imizi zikagira amashashi azikina mu mbavu. Iyo ntarashoboza abarimira nazo ngizo byakubwira. Urakoze basabo. Nicyo cyiciro twari turimo ikimezamiryango n'umuzi. Urakoze cyane data. Ariko uragira ngo ndagomba kwitara ijambo wambwiye nibyo ntegereje. Byicarire aho umuntu Urakoze. Utyo ubwo warishikamiye kuko ijambo rimwe gusa roho yarenza ku mukama. Umusaza yitegereje agasanga ukwiye, ndetse amakuru mfite neza nuko abantu bagiye bambwira yuko ubundi uri inyangamugayo, ndetse nuko nanjye nsanzwe nkuzi, inkuru nazumvishije nazemeye rwose. Izo nka enye z'umukamo ndazemeye. Imana iguhe umugisha. Reka aho umuryango dukoma amashyi dushimira Gisagara, yaje rwose yikwije kandi koko ni imfura. Igisigaye ni iki? Urambaze nkubaze. Igisigaye ni iki? Nari ngiye kukubwira. Inka ni ingenzi ifite. Ndavuga igihe cy'izuba kinigeze agiye gushaka amazi. Turumazi inka tuzizana aha ngaha, tuze tuzimurikira umuryango, twohereza abantu bajye kuzirebera ku ibuga, cyangwa uranyizera kuko usanzwe unyizera. Ibisigaye ni ibyawe. Ariko Gisaga, karame. Witegereje aho urareba. Ibi byitwa nguki? Bakita nguki? Bafite ikoranabuhanga. Ubu rero twakoresheje ikoranabuhanga mu bantu tumaze kuganira, mbabaza abari ku ibuga, abari batangiye gutegura uburyo bwo kuza kudahira no gushora, bambwiye yuko inka zegeranye n'izanjye, kandi bambwiye bati ntugire ikibazo zagiye mu zindi. Urakoze cyane. Abazireba bati ni intobozwa rutoki tuti murakabyara Gisagara ntacyo ari bubu. Gisaga humura wapfura. Murakoze cyane, wongeye bagushimire. Murakoze cyane. Uwakuye inkwano zigashimwa aba akwiye kugaragaza umukwe. Muranyemerera abantu bataza kugira ngo ni Gisagara cyangwa ni Kabera cyangwa n'undi muntu nasabiraga. Ariko ko nzi yuko ari wowe uri inyangamugayo, na Kabera akaba ari inyangamugayo, ntushaka kubanza imbere. Dufite umusore. Umva buretse gato, mpagurukiriza iyo nkumi, haguruka. Kabera, wayibonye iriya nkumi? Buriya se urabona wayibenga? Nta mugeni wabura hano. Atagahumura. Ariko ntabwo ariwe naje gusabira. Ntabwo ariwe naje gusabira. Ntabwo naje gusabira Kabera. Naje gusabira Nitanga Bosco. Kabera nibiba ngombwa bizanzira. Mutwereke apfundwa. Ni umusore. Ndabona ari Kabera. Ni abasore. Ni umusore. Ndabona ba Kabera. Ndabona Kabera. Nikoye. Ndabona Kabera. Batandimo ndabona abasore ba Gisagara bose ari ba Kabera. Ni intore. Ni isibo y'abasore. Ni isibo y'abasore. Bikwereka ko nzanagaruka. Ntabwo maze mu rugi. Nanjye ariko nushaka witegereze. Nabibonye rwose. Amaso yanjye niho yerekeye. Niyo mpamvu nanjye naje kukumurikira. Abasore kandi dore ngabo. Wowe urareba ko bahari. Maze rero reka nsabe Nitanga Bosco atambuke ko nta mwana uramutse ababyeyi agusuhuze. Ngaho Nita, tambuka ugende usuhuze bariya basaza uko ari batatu bicaye hariya, hanyuma wongere wigarukire. Aha bigomba gusobanuka. 1 2. Aha bamwe baratera intambwe basubira inyuma. Igire hino, igire hino. Aha. Aha. Ariko umuryango mukoma amashyi mwakira umukwe. Urumva ko azi no kwivuga, aravuze ati nitwa Nitanga Bosco. Mu by'ukuri rero hano hari umusaza. Namwe mukomerezeho musuhuze abasaza. Abasaza rwose. Namwe mukomerezeho musuhuze bariya basaza. Namwe nimusuhuze abasaza rwose, komeza basuhuze. Ujye worosha intoki abone basonga uko shaho. Ugendemo neza. Suhuza abasaza bataza kuguha butamukongeraho na ngenda. Bosco suhuza abasaza kandi mu gihe kugira ngo uyu munsi ugerweho babigizemo uruhare. Batambagize ubu turi hariya igihe cyo kubwiriza. Biteguye kunsubiza baza bitegereze aba bantu bose bari hano kuri ubu. Imbere yawe hari amagarade abiri, hari majoro, hari na koroneri. Ukurikije aba bantu bose baguhaye igihe bakaza kukugaragira muri ayo mapeti yombi bafata. Ntabwo barimo kumwumva. Ni amagarade abiri, majoro na koroneri. Wahitamo iriya? Mwahitamo majoro. Aha, majoro urayibaye rero. Umukomere mu mashyi cyane. Umukomere mu mashyi cyane. Bibiliya iravuga ngo ubukwe bugomba kubahwa n'abantu bose. Subira mu byimbo byawe nkubwire ikindi kibazo. Kandi ubwo amaze ko umuyobozi w'ubwo urahita ugikemura. Iyo umuntu azamuwe mu ntera nawe agomba kugira abazamura. Muri aba bari aha ngaha nanjye ndimo, gira uzamura mu ntera aza kwicara bugufi, abe bugufi bwawe. Aha niba ari njyewe. Aha aragabanya mu bakomera amashyi cyane. Ubwo abandi rero murihangana, umuntu agira umunsi we. Sawa rero, ndagira ngo namwe mujye mu myanya ibakwiriye. Ariko ubanza asanzwe agira ibyishimo cyane. Arabigira, ariko buriya ntabwo biruzura, araza urabona ko umwanya we hari amazu ari iruhande rwe adafite abantu bayatuyemo kandi bashobora kuba bari buturike iwawe. Apfa kuba nta manegeka ahari. Oya, ubu ni gutura wenyine nabyo ntabwo ari byiza. Buriya rero akebo nigeramo. Kapiteni ari ku rundi ruhande, ariko nawe agomba kugira n'abakubura ku rundi ruhande rw'umuharuro. Hanyuma usibye ko nanjye numvaga Denise aza akaramutsa Bosco, nanjye nkaboneraho, ntacyo byantwara. Cyangwa arabanza wowe? Mama, uko uri bubigende ndabyakira gutyo, apfa gusa kuba yaje. Nyamara abakuru nari mbizi barabanzaga bakarya ubugari n'agasosi, hanyuma bakagerekaho ibyo bita kwikuza. Hari igihe rero uhaga mbere ugasanga birakunaniye. Bita n'ibisambo ngo basigaye bazirya mbere ngo batazibata. Ubwo barikuza, Bosco. Ubwo Bosco arikuza, niwe uri burye. Urakoze, ari burya haryoshye, urakoze. Ngaho nimumbwire Denise uti ngwino mama. Murakoze cyane. Rwose. Tambuke rwose kuri iyo tapi nziza. Data afite ijambo ashaka mu kanya kugira kugeza kuri mugenzi we. Uwo muziki mwawugabanya, umuziki mwawugabanya, ndagira ngo muhindukire murebe data. Abigira imbere hariya gatoya, mbanze ndebe bariya abantu bari hariya. Mwigire hirya aho gato rwose. Gato gato rwose. Mwitonze, mutononye ibyo byuma neza. Gato. Hanyuma data rero ndashaka kuganira n'umuhungu wanjye. Ntabwo uri aho, humura humura, ibyo twakoze rero ngo tume ibyo wakoze ni byiza, njyanira mu mbere, urakoze. Mushimire data, mukomera mu mashyi. Murumuna wanjye ntiyabwira mwaho, akoze umurimo ukomeye wo kuza ahetse mushiki we gato. Yenda abana be bawihoreye rwose, umuntu ukora ku nanga n'ababyihoreye. Kadata tumutege yombi. Amazi yo yatuye ahimwa n'uko basonga ubugari. Nagira ngo rero witegereze urebe hariya hantu, urahareba, tegereza urebe, witegereza, warebye. Ihindukira. Ubu rero mu mwanya ushize haje umugabo witwa Gisagara, ari nawe watumye umuntu ubushize ko aza hano agasaba irembo ry'umugeni, kandi iryo rembo ry'umugeni yasabaga ryari iryawe. Twamubwiye rero ko umuryango uzaterana ukaza hano, hanyuma tukumva ko nta kizi mwaba mwarigeze mukundana. Yaba yitwa nde niba ahari? Yitwa Niyitanga Bosco. Aha. Amashyi menshi. Amashyi, Gisagara Ubwo n'inyangamugayo. rero mu by'ukuri uyu muryango ibyo twawusabye byose babiduhaye, natwe twagutanze. Maze nagira ngo Gisaga wigire hino, uri imfura, uri umugabo udasiga undi. Umuryango wa Gisagara kutakira umukazana aha, aya ni amashyi yo kwakira Murakoze cyane. umukazana. Maze rero Denise namubonye. Ngo inuma yo hakurya yabwiye yo hakuno ngo huku. Ukanguherekeza. Urakoze. Bosco niwe ubwirwa. Uruhuka gatoya, Beni. Uje wari ukenewe, umuryango wacu hari harimo icyuho. Bose uracyicaye aho ngaho, komeza wicara. Yesu ashimwe, urakomeye, urakaza neza, turakwishimiye. Nyamuneka Bosco, tera intambwe. Ngwino, ngwino, ngwino. Bigiye gukorerwa aha aha. Reka nigendere. Aha ntureba se bose ko waramwenyuye aha? Ahasigaye ni ahanyu. Nyamuneka Bosco mube bugufi, abashinzwe kuba Bosco bugufi mube bugufi Nyamuneka. Atakira. Aha akira ururabo kandi mureba, bikorana ubwitonzi bose, bikorana ubwitonzi. Umunsi ni uwawe, ntibakwihutishe kugira ngo impano igukwiriye. Atakira mubi bugufi, mubi bugufi. Mushiki wanjye afite impano nziza yateguye. Takira sheri, ariko ko niyo mubikora mwihutiye, umunsi ari uwanyu. Izo foto nimuzi ko uyu munsi utazagaruka, ubundi mwongere musuhuzanye. Aha mama shenge, amashyi menshi cyane. Niba nta cyari, niba nta cyari, amashyi n'impundu. Bosco ni sobukwe, muramutse. Oya, muramutse, ni sobukwe, umuntu ukomeye cyane. Data Bosco muhe bugufi, arashaka gushimira muzehe. Uyu munsi twawuguhaye kandi n'Imana yarawuguhaye. Ashaka gushimira sebukwe, amwambika ingofero ndetse n'umutego. Bikorana ubwitonzi rwose. Aha atakira n'akabando uzajya usindagiriraho, dore ko mwakoze umurimo ukomeye. Oh mama, mwakoze, amarira y'ibyishimo yamanutse, yakwakiriye. Bosco, mama akwiye gushimirwa rero. Atakira mabukwe, nyamuneka mubikorane ubwitonzi. Atakira muhindukire murebe n'aha ngaha. Sawa. Aya ni amashyi yakiriwe akazana. Denise aramwishimiye. Rekera mu kazana mwakira umuryango. Rero ngaho suhuzanya ko bukwe n'ibyishimo byinshi, ati ikaze, ikaze umuryango, akazana mwiza. Aha mubashimire cyane, mubashimire cyane. Denise rwose bamwishimiye. Aha amafoto arimo aha atakira mu kazana, gushimira muramukazi we. Aha atakira impano. Sawa. Irakuru. Arimo aramwifuriza isa n'ihirwe. Turakwakiriye iwacu umuryango mu kazana, tukwifuriza kubyara abahungu n'abakobwa. Ikaze, tunishimira. Barimo barasuhuza umukwe, warakoze mwana wacu kumvira inama, ukaba utweretse ibyiza turimo tubona. Rwose iyo mpano ndagira ngo babafotore ba nyirasenge, ibakwiriye bakire. Mwarakoze kumva impanuro, mwakire impano zibakwiye mubyeyi. Bariya bafitanye amabanga menshi, mfite amatsiko y'iriya mpano yamuteguriye ikirimo, abafotore atakira bambaye bugufi. Sawa, ongera baramutse. Aha Denise arimo arashimira mama we. Iyi mpano ifite icyo ivuze. Aha mubashimire cyane, mushimire intambwe mu ntambwe, ikiganza mu kindi, n'akazi ke rwose kabakwiriye. Kandi ubwo kugira ngo asabe abantu dufatikanyije kwakira abantu muri ibi birori, ibyangombwa byose bigeraho kugira ngo Denise akomeze umurimo we, yakira umukunzi we. Bashyitse mu byicaro. Mumukomere amashyi cyane, pare arimo arakora umurimo ukomeye hariya. Katwakire na marene nawe turamwakiriye. Reka rero pare na marene mbasabe kwa kundi nk'abayobozi muhindukire uko abantu bicaye mubasuhuze, hanyuma natwe tubakomere amashyi tubishimira kuri uyu munsi wanyu. Nk'abayobozi ugahindukira nk'umuyobozi, nanjye ari mu ntebe. Aha mukomere amashyi cyane mubashimira. Muri abarimo baratuha n'ikaze rero, ariko ntabwo nzi ko mwabyitoje, ariko ndabizi mwarabitojwe. Ndagira ngo mubanze muhindukire murebane, rwose muhindukire mwegerane bose. Turagushimiye kubw'uyu munsi mwiza waduteguriye, turabwambure ibibazo zawe. Umwana wawe amafaranga, maze kandi uhumane, n'uburyo bwacu neza, mu izina rya Yesu. Amubwira n'akajambo keza kugira ngo akire umugore, akira umugore rwose. Ngo soma, arimo aragira ati soma, atongera ucurure. Aha reka bose ko tumushimire dukoma amashyi cyane. Turabireba ngo nimufotora, ariko bose ndababwira ngo ko mutafotora. Oya, akira umugabo, mwongere uha umugabo aramuhata. Umugabo wari yamenya no guhaha. Aha aha mubihuze, mutwifurize kuryoherwa. Aha mubashimire cyane. I'm so deep in love, sinabihisha, I can't hide it. I'm so deep in love. Killer music. Urwo ngukunda babe, rusaza nk'umuvinyo, uko iminsi ihita rurushaho kugurumana. You're my queen, what I'm thinking about, my thoughts are made. N'ubundi niwe wabanje kubivuga, n'ubundi ugomba kujya ubanza buri gihe, ariko biryoha murebanye. Izo ntungamubiri zose zigomba kumugeramo Denise, zigomba kumugeramo, ayagaburira umugore, gaburira umugore. Denise afata imyaka, ndabona utangiye kumuha, ndabona utangiye kumugaburira rye. Ni mushiki wanjye ndamuzi, mugaburira rye rwose. Ngo buretse amenye. Aha, amwongere kumwongerera. Sawa, atakira mugabo mwiza. Denise abikorera ubwitonzi umugabo. Ibitera imbaraga rimwe biramugeramo. Atakira mugabo. Gaburira umugabo, ugaburira umugabo aramuhata. Umugabo iyo atariye ntahaha Denise. No kwicwa n'inzara, umugabo iyo yariye arahaha. Aha. Ngaho nimufashe hasi mwongere mufate mwongere murebane kwa kundi mwabigenje kare. Bosco ngaho muherere mwakire. Atakira umugore mwiza. Nzakurinda jito nguhate rido. Amwakire. Ubwira ko kantu tuzakurinda ibintu bya jito nguhate rido. Takira rwose. Aha. Atakira. Bose ko mbese nyirajyaga birota mu nzozi none byari inzozi byagaragaye. Sawa mwongera mutwifuza kuryoherwa ubundi apeti. Sawa mukomere mu mashyi cyane. Ndagira ngo sabe abandi babagaragiye nabo babe bugufa aha ngaha. Ameza ayiwe n'inkongoro zimirerwa nyambo. Narutagayibaye ku rukara bitwara ibangukiye dawuri mwijuri ya rukuga nkumbuye ijyagarutse n'iyamageragera yogeye inkamagaza amazi akazayigera mu nda. Narutagenda mu kimena cy'inkesha inyana zihunga Ababirigi muri cya cyago cya Rumanura. Mbambura Imana mbyutse ubukombe Seruhimbana mfizi baragiraga izamiha nari naragiye inka nashora inka ahaga nzazihinira ibikokora ziramburira ibiganza za biheko bizima zirabona bananiwe ngo basiganye zirarata amagaju nk'abakobwa ba Nyakabingo zakubita ibizinze batazinzi bakazagira ngo ni inzogera za Nyabihu. Ya buhuru kwa Nyarukanga mirindi rumara kibibi inkungu itari ya Rwamuza rwa Mpabuka. Indamutse yasaze mu kunyakunyirwa n'ingoma inyagirwanira ku muvumba rwema gahini inyanyagira y'isati ngo turukari zishyura urindi. Indamutse ihindura shamugamba ngo twigire mu ivundiri wawe ruhimbaza myambi. Dore ko bajyaga bazimuratira indabukiramihigo arayimutera rwesa mugabo rwa Mpabuka impaka bajyaga bahirika by'amagara atatabye abatabagugiye guhunga. Mwene Rukaga ntambara yari inka ruginira gumbaha inzirungu zarebye hariyo nahongeye Rwigema hariyo nakoye umukobwa ngo igere iwabo barayigayira agarutse igeze iwacu ibyara indabukiramihigo y'igikaka. Nibwo nayo isingeri zirangira urwuri nyamibwa yabyawe na Rutamu rw'umuyumba. Iyanza amarwa yo mu nkeshi yatumye kuyabambaza ngo uze zibire rwesa mugabo. Haba indamutse yaciye inkoni zinyageni zicurira bikungera ikunda ibyungwana byuza inzira. Iyo ninde na Rusengo rwa mugabo. Aho gataye wongera ujya kuri ziya gahembe yakagize rweru rwa Nyamuzira agakoza mu bitoni n'ibikombe bigataka. Mwigo kwabira wa Rusengo, mwigo kwabira wa Rusengo rwo mu bakunda abantu. Hajya impundu ziravuga i Rwamagana, impakanizi n'imikoro i Nyanza, batuma kuzanya ruguru ngo zirambagira ubushari bwose, zimanuka i Butare hose, zigeze Igitarama zirakunda barazitaramira, zigeze Kigarama buga barayiharira, zigeze Intunga zirakunda ziratunganirwa, hinga zireba urugendo barakunda barazigendera. Numva bigisha rurangorera ati nimureke murebe izo nyambo. Bahamagara muze mu Mutara ngo zizamuke ikibare cyose, zirankurira zitambagira ikibare cya Nsinda. Impundu ziravuga i Rwamagana, Nyarusange bose barishima. None rero databuja ndabona ikirere cyenda kunsiga, reka ncukirize aha ngaha. Ariko urebye ugeze imbere ya nabonye uruhanga rwiza rusa n'urwa data, ntuze kunenga kubera iri zuba niryo ryangize gutya. Nkundire nze niyo nasanga mu rugo rwawe mwiteretse ntacyo, nanjye nabaha mbivuye. Nkunde rwose mwakiriye, murakoze cyane. Ariko data, burya abashumba twagiriwe neza cyane ubwo Yezu yatuganaga akemera gusa natwe, yavukiye mu kiraro cy'inka zacu. Ntabwo nzongera kurwana inzoga, nzarwana Bibiliya ry'ijambo ry'Imana. Ubundi rwose Rwanda bigeze amacumu arwana ishyaka manumva kirambere inka ni rugamba gira abatore barabuza gushyamaga amacumu ashize amugira muri ni intwari byahamye niyo muhera gisakura ndi umuhungu rero n'umugongo ndi wambaye inzobe mu nda. Data unkundire, dore rwose ntabarutse amahoro, mbonye banyishimiye, harimo indeshyo nazibemereye nazibarekuriye, harimo data ukorere kuri iyi nkoni z'iremegere, nta rwango mfite kandi rwose sinagusuzugura, byaba bimeze nko gukingita umukecuru ukizira. Ubundi rwose nk'umugisha nigendere, wenda unkorere no mu ruhare uruhanga rugira wowe. Iyi nkoni ifite ibisobanuro byinshi, kuyitwaza neza nta kizagutangira mu nzira. Iyi niyo nk'iyo rwose yitwaje, ntuzayitwaze ujya kurwana, uzayikubita umubisha gutera icumu mu gihumbi, ndavuga uwo ni Satani. Imana izakugendera, aho ugenda uragire neza, Imana izaguha umugisha. Umpaye umugisha asa na data, n'ubundi byose n'Imana yawumpaye. Reka rero ntagiye kure, urugo nduzamo nasanzemo undi wanyakiriye ambwira ukuntu yazibonye ni nziza ntacyo wazinenga. Reka njye mvure maremare, amabere yayo ni ibikomangoma, yego umusore wazikamye nasusumira intoki mama wanjye we. Iyo kinyoni kiri kwisha yacumbise imvura ihinda umutima utaha ku ishyamba, rugamba uricyasha namwe yayivugiye ikabacu zicurangirwa n'abageza abagore beza bayisanganiza ibisabo batikomera mukobwa wanyoye umuhondo. Ikizakubwira umukobwa y'imbavu nde ende nuko amara gucunga imvubu yivugiye imuvu umva ruvuze ibyara imiva andi mivumbi yamaze rubanda. Inkoko yakubitiye inkware mu Rwanda urwagano rurasohoka iti nakiye ubuzungu, umuzungu abwira icyongereza nanjye ndamusubiza nerega iwacu ibicaniro biracumba naho iwanyu imiyaga irahuhera igatwara amazu, imitingito iraza ikamara abantu naho iwacu ziravumera. Yemwe bashumba mwe ibirori iwabo w'inkavukiye umwami wajeje gutanga imigisha, nimubwire abakamyi n'abakamisha, mubwire abayacunda n'abayatereka nimubangukane inkongoro turamira uwo mugabekazi, muzane ishangi icome n'ikimuri dusiga uwo mwami muzirane. Uwo niwe biganza bigaba amariza akaba umunyacyubahiro, uwo niwe riba rimara inyota imikumba kuzanywa amata n'ubuki mu birori byateguwe na Rurema mu bukwe bw'umwana w'intama buzabereye mu ijuru. Uwo nababwiraga ni Yesu umwami utagira inenge, abamwemera nk'umwami n'umukiza bumukomere mu mashyi ntacyo bitwaye. Ni Yesu umwami utagira inenge wavuye mu ijuru akaza mu isi gucungura umuntu, niwe mwami utaneshwa, ntasubira inyuma ku rugamba iyo ahagurukiye kurwana aranesha. Niwe warwanye na Satani amwambura imfunguzo akingura utuma abamarayika ibizima n'abakuru batutuza udusobanuro by'urugendo wagiriye mu isi. Ati nasanze abatinda aba ntibandeba, mbahaza imitsima n'amafi ariko ntibanyumva, maze mwibamba banza inyuma bati nabambwe nabambwe. Nasanze n'abakire nabo ntibanyumva, bubatse ibiturirwa bashyiramo amarogi ariko banyima icumbi. Ubwo nibwo naganaga mu batunzi masanga abashumba banyakirana ubwuzu, mama bamusasira akarere k'inyana bamuzimanira yera, maze nanjye bandyamisha mu kavure ubwo bansiga akamuri. Amen. Niyo mpamvu rero n'abamarayika bagize batudusobanuriye neza iby'abo bashumba nibajyana no tuzabakire mu ba mbere. Niyo mpamvu nuko abakuru b'amatorero n'amadini nabo baharanira kwitwa abashumba, burya ntibashaka kuzakorana natwe mu ba mbere. Amen. Data rero inka zo zaje rwose twazakiriye, zaje mu rutimi rwagera mu mihigo intwari zabonye umugarwa mugabo w'Imana magana isega mihigo y'ishema muri zo. Rero Isikemera ndongozi n'inenzi uwo munsi zigira inkesha uwo mujana z'urugaga ubwiza imeze ku rugasa n'umwamba wabyirutse urwurata abareza nyuma akabwirwa inganzo yasogeyemo nigira mukwiza mu batazi ko kwezi baho mukuri kabona n'imane ku gicuma ziritunguza rukiza ngo baze kumuga mbungera mihigo ahera muri iyo mbaraga arahora nanjye ngo mwitegereje nsanga ntasa n'abakoni ntireka ikwice ni mu gihe nta mutinda utunga n'utunze amenye kuzigwa ntamenye kuzuhira. Aba data nibwo yampamagaye nijye nari nzirimo nambaye ikamba n'ikirezi cyera n'igikundiro cyinshi ati genda undebere mu bihugu no mu bibamba undebere mu nzungu no mu nyarwanda maze umbitiremo izikwiye umugeni n'abatema rwemerera mu isaha ingabo z'isezerano ku rugamba ntirwigemeye rucutsa zikubitira imyotsi iyo bazigaje zikembaza nyiramacumu ziti mbe nyiramacumu akaba amacumu adahemba si amaguru no nk'ingabo z'inyamirama semba ibunguru ribagiza zigasa n'imbibi cy'inziga nagabaza ikiziguro ubwo yarataramiraga umutwaro akizihirwa yatumije abatoni kumwizihiza akabamo umukobwa avanze ubwiza n'icyasha itunga abashumbiye ku ishyamba iyo batinda banze gutura abatunzi bakatunga inyamibwa ni nayo imfura zikura amaribori. Mubyeyi rero inka twazakire kandi twishimye ni ukuri inka nka ziriya rwose twari dukwiriye kuzitunga mu muryango wacu kugira ngo n'ubutaha nugaruka data azakongera undi ariko kandi nyemerere maze unyakirire inkuyu y'inka numvishe uvuga ibintu byiza kuri iyi maze mubyeyi unyemerere njye kubwira data yuko mwanyakiririye inkuyu. Yego urakagira inka. Amen. Yego. Yego. Amena. Uzahazama yasize nasigutunga inka kuzanywa amata nkagabide nzagabirwa amariza nyogokuru ajya gusazama yasize nasigutunga inka ngo ntazo atazabireze inka cyangwa z'ibisabo. Data shimye mvuye kwa Gisagara baranyakira nubwo ndanyuzwe ndanezerwa ariko namenyereye rwose kunywa amata noneho mbona banyakirije amata asa gutya gusa birantungura mbona ni ubwa mbere nyabonye ariko nibuka ko data ari umukiranutsi kandi yubaha umwami Imana kandi ko Yesu yahinduye amazi kuba divayi nanjye ndavuga nta kadata ni kari umunanire kugahindura amata. Data rwose nkorera aho unyemerereye. Reka turacyakomeje gutarama kandi umusaza Gisagara twamugireho umugisha ntabwo twabura kumutega yombi. Urakoze cyane Gasabo, ndishimye kandi ibyishimo byanjye bifite imbaraga. Nyuma ariko rero uko byagenda uko ariko kose ndi iwawe ndishimye ariko umutima uranyara ukagera mu rugo. Ibyishimo mfite aha ngaha n'ubusohoza ubutumwa kubera ko ndi intumwa y'umuryango nagira ngo uyu mwanya nyaruke njye kubabwira inkuru nziza naboneye mu muryango wawe kandi nagira ngo usezerane ko nzagaruka kandi vuba. Ndatera mu ryabo mugabo wavuze ngo cyabakiza nuko nagenda ko ningenda nzagaruka. Urakoze ndabishimiye. Nziza zabana na Bosco ariko njyawe nawe dusanzwe tubana. Noneho rero kandi tuzabana no mu ijuru. Reka mbwire umuhungu wanjye amagambo abiri, ijambo rimwe ryo kugusezerera ndarikubwira nyuma nabanze akora igikorwa cyo namubwiye kugusezerera. Urakoze cyane. Data bose I can't hide it. I'm so